Daniel in the Lions Den, niko dutangiye Daniyeli mu rwobo rw'intare. Dutangiye dute n'ingabo ku mafarashi, ingabo z'intambara. Sasa rutubwira ngo mu myaka mikeya y'urupfu rwa Nebukadinezari, within a few years of Nebukadinezari's death, a massive army approaches Babylon. Ingabo nyinshi zegera Babuloni, Babuloni ahungani kwa Nebukadinezari. Ziyobowe nande Silas cyangwa se Kuro, umwami wa ubu Pelesi. Ubwo Silas bamwita Silas King of the World, yeah. Silas umwami w'isi. Ngubu ngo batatse hehe i Babuloni, umva mwamenyesha ko twahageze. Imikomangire niyo Babylonians know they don't stand a chance. Abanyababuloni bamenya nta mahirwe bafite. Bemera Silas arinjira. Ngo ni Kuro nta by'imirwano, without a fighting. Eyi, ni ukubera iki? Babuloni yari ikomeye tuzi. Ni kuki bayifashe mu buryo bworoshye gutya? Iyo nkuru wayishaka. Silas. Abantu ehehe. kubabonye filime. Sorry, kansubize inyuma gato. Mwihangane. Abo basore bangahe? Kubabonye filime ya Saturaka Meshaki na Abedenego, abo mwabamenya? Utarayibonye. Sora cano yanjye. Silas azatubohora. Ni ku buhanuzi, ubuhanuzi ni impamo. Uwo ni Daniyeli. Abwira Azaria. Barabanza muhi cyubahiro Cyrus Kuro, umwami Kuro. To protect his fellow Jews, Daniel befriends Cyrus. Sasa kugira ngo arinde bagenzi babo Bayuda, Daniyeli aba inshuti na Cyrus. Sasa akantu gatungira nkubwire, iyi filime bagaragaje ari umwami Kuro, ariko Bibiliya itubwira ko ari umwami Dario Mumedi. Umwami Dario ubwo akomuze kukihanganira. Daniyeli akomeza gusobanura inzozi. Daniyeli, inzozi zawe zisobanura iki? Ntabwo ari inzozi zanjye mwami. Hano i Babuloni habaye umuhanuzi Yesaya. Yaravuze. Umwami n'ukuboko kw'uburyo azafata amahanga imbere ye. Uwo mwami ni Cyrus Kuro. Izina ryawe ni wewe, bivuze Imana iri kumwe nawe. Sasa nkubwire, Daniyeli yabaye inshuti na Cyrus Kuro. Si Cyrus gusa, n'abandi bami bamubanjirije, yaba Nebukadinezari, yaba umuhungu we Belushazari. Umva kubw'impano yari yarahawe yo gusobanura inzozi n'ubwenge. Sasa Cyrus, umva, ndumva untakagije. Ariko nta n'umwe wishwe no gushimagiza. Sasa ndagira ngo igihugu cyari cyagabanyijwemo intara nyinshi. Izo ntara zihabwa abayobozi b'intara, bagira abandi bayobozi batatu babakuriye muri abo ngabo Daniyeli yarimo. Ariko Daniyeli niwe wakundwaga cyane. Sasa dore bagenzi be, icyari umwami yabasuye ariko nta bandi ari kuvugisha, dore yungo yishyanuza. Cyrus yagize byinshi, yakoze byinshi nk'uko ibyanditswe bizabigaragaza. As the records will show. Yes, siko bigomba kugenda se. Niko njye nararwanye. Sasa uyu abona ntabwo bamwitayeho, yari kugira ngo bamwiteho. Ndi Cyrus, umwami w'isi. Umve ishyari. Yarangiza akishinyikiza buri jambo rya Daniyeli. Nkawe nta mbaraga zo kwitekerereza koko. Daniyeli agomba gukurwa mu nzira. Umva.
Hehe. Tayari, umugambi bawuciye. Umwanza gucira kobo, Imana igucira kanzu. Ukwezi kose nta gusenga. Pe, bari gutwaramo abantu bawe. Ntabwo nakwisubira ku jambo ryanjye. Nge nabasezeranije kwishyira ukizana mu byo gusenga. Umva, pe, nagasuzuma gato ko kureba niba bakwizera. Ko kuganduka kwabo. Bagize abayobozi benshi. Turashaka kumenya ngo tumenye neza ko bakubona nk'umwiza kubaruta bose. Ubaruta. Umwami w'isi nk'uko yiyitiraga. Cyrus, King of the World. Ngo niko yitaga ntuza. Kuro, ku mwana. Niko umwami kuro yitaga. Bamaze kumwe. Niko se, nibyo se. Nuwo mugambi mwapanze. Nta kindi bashaka. Bashaka gutega Daniel. Arabanza arabareba. Ariko na undi mugambi ubyihishe inyuma. Ubwo na nukungwanira ishyaka. Muzane mbisinye. Kandi mwibuke yari inshuti ya Daniel cyane. Siyo. Arayitera. Kashe. Bumva barafatishije. Ukwezi kose nta gusenga. Tayari byageze kwiba Daniel. Umva wenda bibugitse nk'impamvu kuri kuru. Ariko barabizi ntitwabyemera. Umva uyu ni umutego wa twese. Baradushaka turi abapfu. Uwo ni Daniel na Azariya. Ayiwe ukwezi kose. Turagira dute ntabwo mbizi. Ariko icyo nzi sinabaho ntasenga Imana yanjye. Niko bimeze ubuntu umukristo ntagomba kuba. Niko ibyo ni ibiki? Daniel uyu yasengaga gatatu ku munsi. Gahunda yagombaga gukomeza. Ibyo ni ibiki? Ahita yinjira. Agezeyo. Wewe dore gukumbura gusenga. Dore kubanza gufiringa gusenga. Aratangira. Mwibukanga baba. Nuntabare Imana mu izina ryawe, ungirire imbabazi. Ushingiye ku rukundo rwa rudatenguha. According to your unfailing love. Ntabwo muri kureba iriya hirya. Akomeza Daniel aravuga, unyoboremo umutima wera, umutima wera, pure heart. Mana. Unyoboremo umwuka wawe. Sasa dore bari aranababona. Aranababona. Ni kuri kutubona ukanakomeza ugasenga. Ibyo se ni ibiki? Ntunce mu maso hawe. Sorry. Nihangane gusubiza inyuma. Ntunyirukane mu maso hawe ngo nkureho umwuka wawe wera. Ahubwo ungaruremo umunezero w'agakiza kawe. Byamubonye. Maze umwuka ushaka. Ambungabunge. To sustain me. Bya bandi umva urugambo turarutwaye tugiye kukurega wubahutse umwami. Ibyo ntacyo bibwiye Daniel niko. Kuko kuba kuro Daniel baramufata bamukatira urwo gupfa. Sentenced to death. Urwo gupfa. Tayari bamuzanye. Dore n'ubugome. Genda zamu. Yewe we. N'ubugome bwishi ishyari ibi.
ubwoba sasa, yewe yewe, niko. Ariko intare zaziba zigiye zitarya. Eyi, eyi, aratinya, aratinya, yumvaga ari urupfu rumwegereje. Iyo bimeze bityo ukora iki? Iyo bimeze bityo ugira iki? Nta kindi kintu cyaguhumuriza usibye kumva ko uri kumwe nande na omnipresent ubera hose cyarimwe. Gusenga ntabare Imana, kubw'izina ryawe ungirira imbabazi, kubw'urukundo rwawe rudatenguha, unfailing love. Arangije arasenga, intare se ugira ngo ni ugira ngo ni bahise baba inshuti, bibera inshuti. Igitondo gikurikiye Kuro amenya ko yakoze ikosa ribi. Sasa babandi, niko mwami ntabwo umerewe neza, are you unwell? Ntabwo nigeze nsinzira. Imana ishimwe ko ntakerewe. Niki cyaguteye kubura umunezero? Najugunye inshuti yanjye, niko. Fungura, fungura. Mwami yifatiramo. Ariko niko yatinya nawe, intare arareba. Kumbe Daniyeli yeye buriya yuzuye imirongo yo muri Bibiliya. Yewe we Daniyeli aramuhamagara. Intare yewe niko kudusize. Muhumure aya, ntabwo muhumure, ndaje ibyo kurya biri inyuma, ibyo kurya biri inyuma. Mwami aramureba. Imana iri kumwe nawe. Mwami sasa yumiwe. Reba uburyo Imana yawe ni iyanyayo. Usika Imana yawe yagutabaye. Yego. Sasa nubwo nababwiye ngo Cyrus cyangwa se Kuro yakinye mu mwanya wa Dario, ariko ibi bintu agiye kuvuga byo n'ubundi niko bimeze nyakuri. Bibiliya niko ibivuga. Umwanzuro wanjye ni uyu, abantu bawe bagomba gusubira i Yerusalemu, aho Imana yabo izasengwa, izanezezwa. Sasa abantu ntibanimenya, rembo wa wundi ngo ikibabaje we ntibakigira insengero zo kuyisengeramo. Mwibuke Nebukadinezari mu gihe cyo mu mwaka wa gatatu Abayuda bayobowe n'umwami Yehoyakimu. Nebukadinezari yari yateye Abayuda insengero, ashyira hasi, anyaga n'ibintu byo mu rusengero rw'Imana. Sasa uraniwe nibyo avuga, niko ntibakigira insengero zo kuyisengeramo. Sasa yarabare aramureba. Ariko nkawe uvuga ntiturakiranuka, uzi uburyo watanze intuza washesaba umuntu, dore yigire cyane. Ayiwe mugize isoni, umva we uwo mu mujugunyira intare, throw him in the lions, umujugunyira intare, nta soni. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo umukiranutsi w'Imana imukiza amakuba, umunyabyaha akajya mu cyimbo cye. Dore icyo bamukoreye, bamujugunye mu rwobo rw'intare. Ubundi si ibyo gusa, n'abana n'umuryango. Ibaza abana bata yewe we, umva icyo ziri kumukorera. Imana ishimwe.
the Bible. Sasa nuko igenze mbabwira ngo Imana yatabaye Daniel, iyo mana na niyo mana tugisengana n'ubu. Ni ya mana icisha umuntu mu muriro ntashye. Ni ya mana icisha umuntu mu mazi ntamutembane. Yari DIDIER, mbabwira ngo ndabakunda, mukomeze kubana nanjye no muzindi. Ndetse kandi bakomeza no kunkurikirana kuri channel Gospel Share Video Translation tukinyarwanda. Ndabakunda, Imana ibane namwe. Bye.